Kanongere mbasuhuze inshuti zanjye aho muherereye hose, mwe mugomeje gukurikira Inkuba TV 350, akaba ari njye wabagezagaho ibiganiro by'umunsi n'ubundi. Ese ibiganiro by'umunsi noneho ngiye kubagezaho, ikiganiro cy'umunsi ni icyo tugiye kuvugaho kuri uyu munyamakuru witwa Yago TV Show, abenshi mumuzi ku izina rya Yago TV Show. Ese uyu munyamakuru mumuziho iki? Hambere aha hacicikanaga inkuru ko uyu munyamakuru channel ye yahagaze, byagenze nabi, videwo bakaba bazisibye. Ese mwebwe koko niko byari bimeze? Ariko nifuriza abakunzi be kabisa iminsi myinshi, abatari bagumije kubana nyine muri iki gihe cy'uko channel ye bari bayisibye. Nongera kubasuhuza kandi mbabwira yuko ubu ngubu muri iyi minsi ibintu bigiye kumera neza, ibintu bigiye gusubira ku murongo, akongera aka uploadinga bundi bushya tu. Ariko nyine bakunzi be, bakunzi bamukurikiraga, bakunzi batahwemaga kumwumva, mwihangane, mwihangane, ibintu bigiye kugenda neza. Inshuti yanyu Yago TV Show muri iyi minsi aragaruka bidatinze. Bakunzi badahwema kumukurikira rero, njye mwari muri kumwe ni Inkuba TV 350, mukaba munzi ku izina rya Francois. Rero mbashishikariza gukora subscribers kugira ngo inkuru y'umunsi ijye ibagezaho, ntiwibagirwe gukanda no kukazogera, inkuru y'umunsi ujye uyibona bidatinze. Ciao ciao.